Bakristo bavandimwe, none turi ku cyumweru cya kabiri cy'igisibo. Amasomo matagatifu Kiliziya yaduteguriye, isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'Intangiriro, umutwe wa 22, kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa kabiri, umurongo wa 9 n'umurongo wa 10 kugeza ku wa 13, umurongo wa 15 kugeza ku wa 18. Isomo ryo mu gitabo cy'Intangiriro. Nyuma y'ibyo Imana igerageza Aburahamu, iramubwira iti, Aburahamu. Arayisubiza ati, ndi hano. Imana iti, fata umwana wawe w'ikinege ukunda, Izaki, ujye mu karere ka Moriya. Nuhagera uzamutambeho igitambo gitwikwa ku musozi nzakwereka. Bageze aho Imana yari yaramweretse, Aburahamu ahubaka urutambiro, arugerekaho inkwi. Aboha umwana we Izaki, amushyira kuri urwo rutambiro hejuru y'inkwi. Nuko Aburahamu abangura ukuboko, afata icyuma ngo atambe umwana we. Ubwo marayika w'Uhoraho amuhamagarira mu ijuru ati, Aburahamu, Aburahamu. Undi ati, ndi hano. Marayika w'Uhoraho ati, ntukoze ukuboko kuri uwo mwana, ntugire icyo umutwara, kuko ubu ngubu menye ko wubaha Imana, ukaba utanyimye umwana wawe w'ikinege. Aburahamu ngo yubure amaso, abona inyuma ye imfizi y'intama, amahembe yayo yari yafatiwe mu gihuru. Aburahamu aragenda, arayifata, ayituraho igitambo gitwikwa mu kigwi cy'umwana we. Marayika w'Uhoraho ahamagarira Aburahamu mu ijuru bwa kabiri, aramubwira ati, ndahiye mu izina ryanjye, uwo ni Uhoraho ubivuze, ubwo wangenjereje utyo ntunyime umwana wawe w'ikinege, nzaguha umugisha, abazagukomokaho nzabaha kororoka nk'inyenyeri zo mu kirere n'umusenyi wo ku nkombe y'inyanja, maze bazigarura amarembo y'abanzi babo. Kandi urubyaro rwawe ni rwo amahanga yose y'isi azifurizanyamo umugisha, kuko wumviye ijambo ryanjye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi tuzirikana ni Zaburi 116. Nagumanye icyizere ndetse n'igihe navugaga nti ndi umunyabyago bikabije, koko Uhoraho ababazwa n'urupfu rw'abayoboke be. None rero Uhoraho, wagiriye ko ndi umugaragu wawe wabyawe n'umuja wawe, maze umbohora ku ngoyi. Nzagutura igitambo cy'ishimwe, kandi njye niyambaza izina ry'Uhoraho. Nzarangiza amasezerano nagiriye Uhoraho imbere y'iteraniro ry'umuryango we wose, mu ngombe z'ingoro y'Uhoraho, muri wowe nyirizina Yeruzalemu. Isomo rya kabiri turisanga mu ibaruwa Pawulo mutagatifu yandikiye Abanyaroma, umutwe wa 8, kuva ku murongo wa 31 kugeza ku murongo wa 34. Isomo ryo mu ibaruwa mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyaroma. Niba Imana turi kumwe, ninde waduhangara? Yo itimanye ndetse n'umwana wayo, ahubwo ikamudutangira twese, yabura ite kandi kutugabira byose kumwe nawe? Ninde wagira icyo ashinja intore z'Imana? Ko Imana iziha kuba intungane. Ninde uzazicira urubanza? Ko Kristo Yezu yapfuye, ndetse ko yazutse, we uri iburyo bw'Imana, akaba anadutakambira. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ivanjiri yanditswe na Mariko, umutwe wa 9, kuva ku murongo wa 2 kugeza ku murongo wa 10. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yezu ajyana na Petero na Yakobo na Yohana ukwabo mu mpinga y'umusozi muremure. Nuko yihindura ukundi mu maso yabo, imyambaro irererana, irabengerana bitambutse kure uburyo umumeshi wo ku isi yashobora kuyeza. Ubwo Eliya arababonekera hamwe na Musa baganira na Yezu. Petero niko guterura, abwira Yezu ati, mwigisha, kwibera hano ntako bisa. Reka tuhace ibiraro 3, kimwe cyawe, ikindi cya Musa n'ikindi cya Eliya.
Yari yabuze icyo avuga kuko bari bahiye ubwoba. Nuko igicu kirabatwikira, maze muri icyo gicu haturukamo ijwi riti, "Uyu ni umwana wanjye nkunda cyane, nimumwumve." Ako kanya barebye hirya no hino, ntibagira undi wundi bongera kubona uretse Yezu wenyine wari kumwe nabo. Mu gihe bamanukaga umusozi, Yezu abategeka kutazagira uwo batekerereza ibyo bari bamaze kubona, kugera igihe Umwana w'umuntu azaba amaze kuzuka mu bapfuye. Bakomeza kuzirikana iryo jambo, ariko banabazanya bati kuzuka mu bapfuye bivuga iki? Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristo bavandimwe rero, dukomeje imyitozo mitagatifu ijyanye n'igisibo cy'uyu mwaka wa 2021. Tukaba tugeze nyine ku cyumweru cya kabiri cy'igisibo. Amasomo matagatifu y'uyu munsi aratwumvisha ko umugenzo mbonezamana w'ukwemera ari isoko y'imbaraga zidushoboza kuboneza inzira nziza Imana ihora iduhamagarira kunyuramo kugira ngo dushobore kugera ahaganje umukiro ukomoka ku Mana. Igisibo dusanzwe tubizi ko ari urugendo tuganisha kuri Pasika ya Yezu Kristu wigize umuntu akadukiza abigirishije urupfu n'izuka bye. Bakristo bavandimwe, ndifuza ko twazirikana uko twanoze igisibo cyacu tugendeye ku ngingo eshatu z'ingenzi dusanga mu masomo matagatifu y'uyu munsi. Ingingo ya mbere nifuza ko tuzirikana turayisanga mu isomo rya mbere, aho tubona Aburahamu urugero rw'ukwemera gutera kwegurira byose Imana. Ingingo ya kabiri tuzirikana turayisanga mu isomo rya kabiri, aho tuzirikana ko urukundo Imana dukunda ari rwo shingiro ry'ukwemera kwacu. Ingingo ya gatatu turayisanga mu ivanjiri, aho tubona Yezu Kristu wegereye abantu kugira ngo abahindure ukundi. Reka tuzirikane Aburahamu urugero rw'ukwemera gutera muntu kwegurira byose Imana umugenga wa byose. Mu isomo rya mbere turazirikana urugero rw'umukurambere wacu mu kwemera Aburahamu, umukurambere urangwa no guhora abwira Imana ati ndi hano. Ntiyigera na rimwe yima amatwi icyo Imana imuhamagariye. Tumuzi neza ukuntu yahaze igihugu cye cy'inkomoko, agahara umuryango avukamo n'imico yawo yose, akemera gukora urugendo agana mu gihugu atazi, ariko yizera ko Imana yemera imujyanye aheza kurushaho. Mu isomo ry'uyu munsi noneho harasabwa gukora igikomeye kurusha ibindi, gutambaho umwana we w'ikinege Izaki igitambo gitwikwa. Aburahamu turamubona abyemera atazuyaza, maze agafata urugendo agana ku musozi yeretswe n'Imana ngo ayiture igitambo yamusabye. Cyokora ageze aho yagombaga gutura umwana we w'igitambo, marayika w'Uhoraho yamusabye kubigenza ukundi. Nyuma y'ubwo butwari bwo kumvira Imana muri byose, Aburahamu arashimirwa kandi yongera guhabwa isezerano ryo guhorana umugisha w'Imana. Bakristo bavandimwe, iyi myitwarire ya Aburahamu iratwigisha ko ukwemera kwacu kuzagira aho kutugeza niba tubashije kumenya ibyo tugomba guhara no kwigomwa kugira ngo tubashe guha Imana no gushaka kwayo umwanya w'ibanze. Igisibo gikwiye kudufasha gushishoza tukamenya ibituboshye bishingiye ku nkomoko yacu, bishingiye ku muco wacu, bishingiye ku nshuti zacu, ku miryango yacu, ku kamenyero kacu n'ibindi, maze tukitoza kubihara twibanda ku cy'Imana iduhamagarira nk'uko Kiliziya ibidutoza. Aburahamu wemera gutanga umwana we w'igitambo gitwikwa, ariko byagera ku ndunduro marayika akamubuza kubikora, aratwereka ko icy'Imana idukeneyeho ari umutima uyiyeguriye kurusha ibindi bitambo. Tumenye kwegurira Imana umutima wacu mbere ya byose, ibindi Imana izabyikorera kuko ishobora byose.
Aburahamu natubera umwarimu wo kwemera Imana, maze igisibo kitwinjize mu ishuri rya Aburahamu, nuko kuri Pasika y'umwaka tuzishimire guhabwa impamyabushobozi y'umugisha wagenewe abumvira Imana muri byose. Aburahamu umubyeyi wacu, udusabire aho uri mu ijuru, tumenye gukorera ijuru. Reka tuzirikane ingingo ya kabiri dushingiye ku isomo rya kabiri ry'uyu munsi. Iri somo riratwereka ko urukundo Imana idukunda ari rwo shingiro ry'ukwemera kwacu. Mu isomo rya kabiri, Pawulo Mutagatifu, intumwa ya Kristo mu banyamahanga, abinyujije ku bakristo b'i Roma yandikiye urwandiko tuzirikanaho uyu munsi, aratwereka ko ukwemera kwacu gushingiye ku rukundo Imana idukunda, rwa rukundo rwigaragariza mu buryo buhebuje ku kuba yaraduhaye umwana wayo w'ikinege, akatwitangira ku musaraba, maze agapfa agahambwa, akazukira kutugabira intsinzi y'icyaha n'urupfu. Ibyo bituma muri ibi bihe turimo nta gikwiye kudutandukanya n'urukundo rwa Kristo, kuko urwo rukundo turukesha gutsinda no kwihanganira byose. Ibi bikaba bisobanuye ko ku mukristo urukundo ari ikimenyetso ndakuka cy'ukwemera. Mfite icyifuzo ngo uwaduha muri iki gisibo tukitoza kurushaho guhora twitwaje urukundo muri byose nk'intwari idufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi na buri kanya. Urukundo rudufashe gushaka ibisubizo by'ibibazo byugarije isi. Dukunda Imana n'abayo, byose bizaduhira, kuko byose bihira abakunda Imana. Ibyo dukora byose bibe bishingiye ku rukundo, maze bizatume biba koko iby'Imana, kuko Imana ari urukundo. Nyagasani Imana udukunda byahebuje, duhe gukora igisibo gishingiye ku myitozo mitagatifu ihindura imitima yacu ingoro y'urukundo rugukomokaho. Ingingo ya gatatu tuzirikana kuri iki cyumweru dushingiye ku ivanjiri ya Mariko, iratwereka Yezu Kristo wegereye abantu ngo abahindure bundi bushya. Mu ivanjiri tuzirikana, Yezu yakoranye urugendo na bamwe mu bigishwa be, bajya kwihererana mu mpinga y'umusozi, maze baba abahamya b'ibyahabereye. Biboneye n'amaso yabo Yezu wihinduye ukundi, babona Musa na Eliya b'abahanuzi ba kera kandi bizewe bidashidikanywa ko bari hamwe n'Imana, kuko bayibereye indahemuka mu butumwa yabahaye ubwo bari bakiri ku isi. Ndetse biyumvishe n'amatwi yabo ijwi ry'Imana Data rihamya ubumwe ifitanye na Yezu, umwana wayo ikunda cyane kandi akaba agomba kumvirwa. Petero arifuza ko we na bagenzi be bakwigumanira na Yezu aho hantu heza. Hagacirwa ibiraro bitatu, harimo icya Yezu, icya Musa na Eliya. Mbega ahantu heza! Mbega impinga y'umusozi ibereye umwiherero! Mbega umusozi wafasha gukora igisibo gishimisha Imana! Bakristo bavandimwe, aho hantu heza Yezu yajyanye Petero, Yakobo na Yohani, ni umusogongere Yezu yabahaye ugaragaza indunduro y'urugendo dukorana na Yezu tugana ku byishimo bya Pasika. Yezu yasobanuriye Petero na bagenzi be ubwo bavaga kuri uwo musozi ko kongera kuhagerana nawe bizashoboka nyuma y'urupfu n'izuka bye. Iyi nkuru itubwira ibya Yezu wihindura ukundi imbere ya Petero n'abo bari kumwe, ni igihamya ndakuka ko Yezu yaje muri iyi si ngo avugurure bene muntu bagizwe nabi n'icyaha, maze abasubize muri paradizo bakuwemo n'icyaha. Yezu arasobanura neza abo bari kumwe ko kugira ngo ibintu bisubire kuba byiza nta yindi nzira twaca uretse inzira y'umusaraba. Inzira y'umusaraba niyo idusubiza isura twaremanywe n'Imana, kuko ari inzira irangirira kuri Pasika, iduhindura bashya ikatwunga n'Imana. Kuzirikana inkuru nziza ya Yezu wihindura ukundi akatwereka aho tuganisha,
nibudutere inyota yo guharanira gusa nawe. Ibyo bizadushobokera nitwihatira kwitoza guca inzira yanyuze, twiyemeza kuvunika dushaka ubutungane, duharanira neza mu bantu, tuba bubatsi b'amahoro, tukaba abagwaneza, mbese tugaharanira kubaka isi ishingiye ku ngingo nterahirwe Yezu atugaragariza muri ya nyigisho yatangiye ku musozi itwereka abahere nyakuri. Dusabirane iki gisibo kitubera umwanya ukomeye wo kwitoza kuba abahere b'Imana. Ibyo bizakunda nitwemera guhinduka tukisubiraho, twemera kuyoborwa n'inkuru nziza ya Yezu Kristo. Bavandimwe, mbifurije gukomeza igisibo neza, kidufashe duhinduke ukundi tubikesha Yezu wazanywe no kuduhindura neza. Nyagasani Yezu nabane namwe. Mwari kumwe na Padiri Eli Hatanga Imbabazi, umupadiri wa Diyosezi ya Nyundo ukorera ubutumwa muri Paruwasi ya Kibuye. Murakoze, murakarama. Ibitambo nyabuto birasibyo